Bamwe baterura ibyuma biremereye iminsi itatu yikurikiranye bakaruka isigaye, abandi bagasiba umunsi umwe umwe kugira ngo imikaya yabo iruhuke, kuko kuruka kw'imikaya n'amafunguro bafata muri icyo gihe niko kazi gakomeye kurusha guterura ibyuma. Dore amafunguro yagufasha kubaka umubiri vuba nyuma yo guterura ibyuma n'imyitozo ngororamubiri. Nitwa Beric Munyeshyaka, mbahaye ikaze mu kiganiro Le Monde cy'uyu munsi. Ni ikiganiro cya Genesis TV. Uyu munsi reka tuganire ku myitozo ngororamubiri. Mbahaye ikaze. Nyuma yo guterura ibyuma biremereye ugerageza kubaka umubiri no kugira imikaya minini, akazi gakomera ni ugusubirana kw'imikaya, ndetse ibi bizagirwamo uruhare n'amafunguro ufata nyuma y'imyitozo. Ibyo urya ukananywa bizagira ingaruka mu gusubirana no kubaka imikaya wifuza mu buryo bwa vuba. Amafunguro ya mbere ukwiye kwitaho nakungaye kuri proteyine, kuko iri mu byubaka umubiri. Amafunguro nk'inyama z'ifi n'inkoko bikungaye kuri proteyine na omega 3, vitamini B12 n'ubutare. Ibi byose akenshi usanga ari ingenzi mu kubaka imikaya n'amagufa. Ibi bikumvikana nk'inkuru nziza ku baterura ibyuma. Imboga rwatsi nazo ni kimwe mu bintu bitagomba kubura mu mafunguro yawe. Akenshi izi mboga ziba ziganjemo fibre, ubutare, imyunyungugu ya magnesium, potassium na calcium ku kigero cyo hejuru. Iyi ikaba igufasha mu gusubirana kw'imikaya no kongera imbaraga. Ikindi cyiza cy'imboga nuko zifite ikigero gito cya cholesterol na sodium. Ibi bikaba ari byiza ku mubiri. Andi mafunguro ukwiye kwitaho na avoka. Avoka ikungahaye ku kigero cyo hejuru cyane ku binure by'umwimerere, ikagira potassium na magnesium bidufasha kuturinda gufatwa n'imbwa nyuma y'imyitozo, ahubwo bikongerera imbaraga imikaya. Imbwa mvuga aha ntabwo ari imbwa imo katuzi, ahubwo ni uburyo wumva imikaya yawe ibaye nk'ikinya, ku buryo ugira ngo nk'akaguru bagakuyeho ku buryo udashobora no kugahina cyangwa kongera kugenda ukundi. Gusa birakubabaza cyane kandi bikamara amasegonda make, ubundi bikongera bikagenda. Akenshi bikunda kukubaho nyuma yo kunaniza imikaya. Inkeri n'imineke nabyo ni ingenzi kubifuza gusubirana kw'imikaya nyuma y'imyitozo ngororamubiri. Inyinshi mu nkeri zifitemo ikinyabutabire cyo mu bwoko bwa antioxidant gifasha umubiri kurinda kwangirika k'uturemangingo. Akenshi nanone zidufasha kugabanya uburibwe bw'imikaya n'ubushye. Imineke nayo idufasha gusubirana kw'imikaya nyuma yo gukora imyitozo ngororamubiri, kidufasha kugabanya ubushye no gukora ikinyabutabire cya glycogène ku bwinshi kugira ngo ikinyabutabire gifashe imikaya gusubirana vuba. Andi mafunguro n'ibinyobwa wakitaho ni byitwa protein shake. Ibi bigizwe n'amafu yatunganyirijwe mu nganda avangwa n'ibyo kunywa harimo ayabugenewe akoreshwa n'abakora imyitozo ngororamubiri, yabafasha gusubirana kw'imikaya vuba. Ikiganiro Le Monde cy'uyu munsi naha gihumurije. Ni ikiganiro cya Genesis TV. Uyu munsi twaganiraga ku ndyo zadufasha gusubirana kw'imikaya vuba igihe dukora imyitozo ngororamubiri yo guterura ibyuma. Nitwa Beric Munyeshyaka, reka tuzasubira ubutaha. Mbifurije gukomeza kugira ibihe byiza. Ciao ciao, hasta la vista.